11 utazi kuri telefone yawe. Muri iyi minsi usanga bigoye kubona umuntu udafite telefone, nyamara abantu bake nibo bazi ibintu bihishe muri telefone ushobora gukora ukoresheje amatushe. Zimwe muri izi kode zikora kuri telefone zose, izindi zikora kuri telefone zimwe na zimwe. Wari uzi ko ushobora guhisha nimero ya telefone mu gihe uhamagaye? Reba iyi video umenye n'izindi kode zagufasha kugira amabanga umenya kuri telefone yawe. Kode duhereyeho ni *060#. Iyi kode ikora kuri telefone za iPhone ndetse na telefone zikoresha Android. Ikaba ikoresha ushaka kumenya icyo bita International Mobile Equipment Identity Number cyangwa IMEI number mu magambo ahinnye. IMEI number ikaba ari nimero yihariye kuri telefone ikoreshwa igihe umuntu yataye telefone, bakaba bayikoresha kugira ngo bayiboroke, ndetse nayo polisi ikoresha kugira ngo babone nimero yawe cyangwa se telefone yawe igihe wayitaye. Ntawamenya, kanda *060# ubike iyawe, ushobora kuzayikenera. Ku mwanya wa 10 tugufitiye kode *30#. Iyi kode ukaba uyikanda igihe ushaka gukoresha telefone yawe ariko udashaka ko hari umuntu umenya ahantu uherereye cyangwa se guhisha imyirondoro yawe. Gusa iyi kode ikaba ikora kuri telefone za iPhone gusa. Ku mwanya wa 9 twakubwira kode *46366#. Iyi kode ikoreshwa mu kumenya ibintu byinshi bitewe n'ubwoko bwa telefone yawe. Niba ufite Android, koresha iyi kode urebe uburyo telefone yawe ikoresha Wi-Fi cyangwa se wireless, batiri ndetse na CPU yayo. Iyi kode iguha n'andi makuru, urugero ushobora kumenya batiri ubuzima isigaje cyangwa se ukamenya ubushyuhe ifite. Ku mwanya wa 8 tugufitiye kode *33*. Iyi kode ikaba ikora kuri telefone za iPhone gusa. Ikoreshwa mu gihe udashaka guhamagarisha telefone yawe, rimwe na rimwe hari igihe biba ngombwa cyangwa udashaka ko harigira umuntu uza kwihamagarisha. Niba ushaka kuyikoresha, kanda *33*. Iyo ushaka gukuramo iyi kode ukanda *33*, ukandika ijambo PIN, ni ukuvuga PIN, ugashyiraho urwego. Ku mwanya wa 7 tugufitiye kode *7780*80*. Iyi kode ikoreshwa kuri telefone za Android gusa. Uyikoresha ushaka guforomata telefone yawe igasubira nk'uko iba yemeze igihe uyiguze ari nshyashya. Gusa icyo twakubwira ni ukwitonda igihe ugiye kuyikanda iyi kode, kuko uramutse uyikanze utabiteguye byaba birangiye, ntiwabisubiza inyuma ngo bikunde. Ku mwanya wa 6 turahasanga kode *83511#. Ikaba ari kode ikoreshwa kuri telefone za Android gusa. Iyo ukanze iyi kode ushobora kumva ibintu byawe ugiye kuri telefone yawe muri call zabaye inshuro 20 ziheruka uhereye igihe ugikandiye. Niba uyikanze muri kano kanya ushobora kumva ibintu byawe ugiye kuri telefone yawe inshuro 20 yahamagawe cyangwa se yahamagawe usubiye inyuma. Ku mwanya wa 5 turahasanga kode *005*2672#. Iyi kode ikaba ikoreshwa kuri telefone za iPhone gusa. Iyi kode uyikoresha ushaka kumenya service center number
cyangwa se nimero ikoreshwa na sosiyete runaka witabazaho kugira ngo bagufashe. Tuvuge urugero niba ukoresha MTN cyangwa Tigo, iyo ukanze iyi kode ushobora kumenya service center number yabo wakoresha kugira ngo uhamagaye, kandi ukaba wayihamagara mu gihugu icyo ari cyo cyose waba urimo. Ku mwanya wa kane turahasanga kode akanyenyeri urwego akanyenyeri urwego 7594 urwego akanyenyeri urwego akanyenyeri. Abantu bakoresha telefone za Android, niba ushaka kuzimya telefone yawe bitabaye ngombwa gukanda kuri buto isanzwe ikoresha ngo ugiye guhitamo muri za menu uzimye, iyo ukanze iyi kode ako kanya telefone yawe ihita izima. Bivuze ngo mbere y'uko ukanda iyo kode ujye ubanza ubitekerezo kugira ngo telefone yawe idahita izima, kuko ntabwo bisubira inyuma. Ku mwanya wa gatatu turahasanga kode akanyenyeri 43 urwego, ikaba ari kode ikoreshwa kuri telefone za iPhone gusa. Uramutse ufite akazi kenshi cyangwa ubuze cyangwa ukaba udashaka kwitaba telefone ariko ukeneye kumenya abantu bagushatse ku buryo waza kubahamagara, kanda akanyenyeri 43 urwego, hanyuma iyo ushyizemo iyi kode abantu baguhamagaye ugenda ubona notification ku buryo waza kubahamagara nyuma. Iyo ushaka gukuramo iyi kode ukanda urwego 43 urwego. Ku mwanya wa kabiri twakubwira kode akanyenyeri 21 urwego. Uramutse udashaka ko hari umuntu uguhamagara bidasabye kuzimya telefone cyangwa kuri simukadi yawe ku murongo, ariko ukaba ushobora kwakira cyangwa kohereza message, kanda akanyenyeri 21 urwego. Ushaka gukuramo iyi kode ukanda urwego 21 urwego. Ku mwanya wa mbere tugiye kubabwira kode ndabizi benshi muri buyikunde, mwese mwakifuza kuyikoresha. Igishimije kurushaho ni uko ikora kuri telefone za Android ndetse na iPhone. Nukanda kode urwego 31 urwego, iyi kode izagufasha guhisha nimero yawe ya telefone ku buryo uwahamagaye adashobora kuyimenya. Azabona ko muhamagaye ariko nimero ya telefone ntayo azabona. Nihe kode ubona ifite akamaro kurenza izindi? Tugira igitekerezo cyawe muri comment ndetse ukande na like, ukore share kugira ngo uyisangize inshuti zawe. Ntiwibuke gukora subscribe ndetse no gukanda ku nzogera notification utazacikwa n'izindi video nziza turi kugutegurira. Murakoze.